Haleluya bene data, ko nta mena ndi kumva. Mwajya muramanza mwari. Okay, dukomeze Bibiliya yacu. Turacyari mu Itangiriro igice cya 19, tugeze ku murongo wa 15, hatubwira ukuntu abamarayika bavanye Loti i Sodomu, Imana igahita igira ute? Iharimbura. Nuko bukeye mu gitondo b'abamarayika batera Loti umwete bati: "Haguruka ujyane n'umugore wawe n'abakobwa bawe bombi bari hano, kugira ngo utarimburwa mu gihano cy'umudugudu." Maze azaririye abo bagabo bafata ukuboko kwe n'uk'umugore we n'ay'abakobwa be bombi, Uwiteka amubabariye, baramusohora bamushyira inyuma y'umudugudu. Bamaze kubakuramo, umwe muri bo aravuga ati: "Hunga udapfa, nturebe inyuma kandi ntutinde utararangiza iki kibaya, hungira ku musozi utarimbuka." Yaramubwiye ati: "Ihute uve muri uyu mudugudu, ntiwongere no kureba iki inyuma, utararenga icyo kibaya, uhungire ku musozi utarimbukana n'abo banyabyaha bo muri uyu mudugudu." Loti arababwira ati: "Bye kuba bityo, mwami, ndakwinginze. Dore umugaragu wawe nkubwiyeho umugisha, kandi ugwije imbabazi zawe ungiriye. Ubwo ukijije ubugingo bwanjye, sinahunga ngo ngere kuri uriya musozi, icyo cyago kitaramfata ngo mpfe. Dore uriya mudugudu niwo uri bugufi bwo guhungirwaho, kandi ni muto. Reka nkuhungireho, ubugingo bwanjye bukire, nturora ko ari muto." Uwo mudugudu bavuga ntabwo turi kuwumva. "Reka nkuhungireho, ubugingo bwanjye bukire, nturora ko ari mutoya?" Aramusubiza ati: "Dore ku byo uvuze ibyo ndakwemereye kutarimbura umudugudu uvuze. Ihute uhungireyo, kuko ntacyo mbasha gukora utaragerayo." Nicyo cyatumye uwo mudugudu witwa Sowari. Uwo mudugudu bahise bawita Sowari, niwo Loti yavugaga. Loti agera i Sowari izuba rirashe, maze Uwiteka agusha kuri Sodomu n'i Gomora umuzuko w'umuriro. Uwiteka agusha umuzuko w'umuriro bivuye ku Uwiteka mu ijuru, atsemba iyo midugudu yose na cya kibaya cyose n'abayituyemo bose n'ibyameze ku butaka. Ariko muka Loti arakebuka areba inyuma amukurikiye, ahinduka inkingi y'umunyu. Mwibuke ko bari bababwiye ko batagomba kugira ute? Kureba inyuma. Uwo muka Loti ageze imbere aba arahindukiye, areba ya midugudu ukuntu iri kurimbuka. Ubwo ngo yahise ahinduka inkingi y'umunyu. Aburahamu azindukira kare, ajya aho yari yarahagarariye imbere y'Uwiteka, yerekeza amaso i Sodomu n'i Gomora n'igihugu cyose cya kibaya n'igihugu cyose cya kibaya, abona umwotsi waho ucumba nk'umwotsi w'ikome. Yerekezayo amaso muri icyo gihugu no muri ya midugudu yombi no mu kibaya cyose, yibonera umwotsi w'ikome. Abakuru murabizi ibikome. Abakuru murabizi, murabisobanukiwe, kandi abiza bari kureba iyi videwo, murakuze cyane. Ubwo Imana yarimburaga imidugudu yo muri icyo kibaya, yibutse Aburahamu, yohereza Loti ngo ave muri iryo tsembwa. Ubwo yatsembaga imidugudu Loti yari atuyemo. Imana ubwo yarimburaga imidugudu yo muri icyo kibaya, yibutse Aburahamu, yohereza Loti ngo ave muri iryo tsembwa. Ubwo yatsembaga imidugudu Loti yari atuyemo. Ubwo Imana yohereje Loti ku bwa Aburahamu ngo akire, ubwo ibyo bari bagiye gupanga ntabwo tubizi. Twumvise ko Imana yababariye Aburahamu, ikohereza Loti. Loti ava mu isenga. Imidugudu y'i Sodomu imaze kugira ute? Imaze kurimbuka. Tugiye kureba inkomoko y'Abamowabu n'Abamoni. Ubwo ni ubwoko bw'abantu buriya. Turaje tubikurikirane. Mukore subscribe, njyewe ndaje nkomeze mbatemo imizigo za Bibiliya.